Bega, bega. Pore sana kabisa. Pore kabisa. Aha. Hari ikintu nyine uhita wibaza ukaba se wenda ndi umunyamafuti pe. Abanyarwanda baci umugani ngo tujye dukoma urusyo dukomene ingasire. Ngiye ntago ndi mwiza ntago ndi perfect. Ndi umunyabyaha rwose. Ariko uhita wibaza ni iki waba warakoreye nyine umuntu ku buryo ashobora kugambirira kugusiga agasiga yatse na priyave kugusiga nta naha gusiga umufite yabana nari nana twite mfite uruhinja rw'amezi atanu ninda y'ukwezi kumwe mana yo mu ijuru bana mudukurikiye imbabazi ni ikintu kigoye nkunda kubivuga imana yo mu gihugu cyo mu ijuru mu bintu inkorera mu byo igambiriye kumpa byose izampa umutima wo kwibagirwa bino bintu imana izampa umutima wo kubyibagirwa kuruta inzu yampa kuruta imodoka yampa kuruta business zanjye yakwa mbega buri kintu cyose Imana igambiriye kunkorera nkiri wonye umeka. Izamu umutima wo kwibagirwa ko natawe na priyave yarangiye. Izaba igize neza. Kandi nzi ko muri yo birashoboka. Narapfukamye ndamwinginga ndamubwira wamba bari ukareka kunsiga. Mu by'ukuri nta kindi kintu numvaga nsigaranye usibye kumupfukamira. Ejo nari nanabipostinze wenda kubona bafite nimero yanjye ejo nibwo yujuje imyaka itanu nyine agiye yujuje imyaka itanu agiye niba nanjye mfite aniveriseri rero imyaka itanu Yes, inshuti bakunzi ba Iyobokamana TV turabasuje mu izina rya Yesu Kristo ni kwa kundi mumenyere ko tugira gutya tukazana abantu batandukanye maze tukabasha kuganira nabo murabona ko twicaranye n'umujakazi w'Imana niwe tugiye kuganira ntabwo ari mushyashya ku Iyobokamana TV kuko ni umuntu dusanzwe dukorana ibiganiro mu buryo bugiye butandukanye n'ubundi turamugaruye rero kugira ngo tubashe kuganira mu nyemerere dutangira tumusuhuza tunamwifuriza umwaka mushya muhire w'ibihumbi 2022 tuvuga ngo Imana izanyuze kugira neza mu maso yiwe kandi izasubiza ibyifuzo by'umutima we mu izina rya Yesu Kristo mwiriwe neza kandi muraho murakomeye komera cyane rwose sinaje nkwifura ngusabira ibintu byiza yego imana izanyuze kugira neza kandi izagoze amarira y'umutima wawe nubwo ntabizi niba harahari aya bahari yabura ahubwo uvuze kunyifuriza mwaka mushya itarumagize icyifuzo cyuko wazambera mwiza kuruta utambutse warangiye ari atari gusa numva abantu bose bawuvuma wari umeze gute bati abantu bose kabisa abakameramani wanjye ati puti demir vente iragatsindwa aba bantu bose bati hisi n'abagenzi byabwo uriya mwaka wari umeze gute kuri reka tushimira Imana ko yawuturindiyemo kuko hari abandi bawutambutsemo bifuzaga kubaho wera ntabwo twawuvuma kuko byabyo byose hari ibyo twawuherewemo twabonemo ibyiza tubonamo n'ibibi ariko mu by'ukuri uriya mwaka sibunawugeranya n'iki sinzi hari imari igiba mbi imari igikunda kuba mbi n'urusenda barumeze nk'urusenda urusenda iyo rwapfuye ntiwabona urugurisha ntiwanarurya ubwawe ruraboruka buri kiro ukoraho gire so rero uriya mwaka wari danje wambereye umwaka ukomeye cyane Imana iza mu myaka yose nabayeho Imana izandinde kongera guhura n'umwaka nk'uwo nahuye nawo mu by'ukuri ni umwaka urimo amashimwe ariko byari bibabaje kuba iryo shimwe Satani yarashakaga kunyunyuza akanyunyuza bunyunyuzi bwose akamaramo ariko ndashimira Imana ko yanyimanye murakoze cyane kunyakira kuyoboka Imana
narimba kumbu ariko cyane cyane nari nkumbuye behind camera aba cameraman babona bagusekeje cyane n'abana beza bamara stress hari byo mbonaza nyene adaheruka guseka no muti wa stress anti stress kabisa imana iba umugisha nzanza bakora nza supplying eh kandi guseka supplying brochette akoze kutabaza ni edi nago nanzi ko kuzinjana nano byemewe ariko ubwo menye ko byemewe nzazi bazanira ubuta urabimenyetse urabimenye na okay bishobora kuba bitemewe ariko bahubwo bazazisange no nzazisiga ku marembo bazazishyushya bageze mu rugo ya rero abantu batanzi amazina nyi twase Jacqueline ndakwivuga muri ubu buryo ndi umubyeyi w'abana bane sije kare kigano nize gukora hano nkabo abantu baranditse ngo bababeshya ngo buse ngo abana bose yababyaye ryari ariko buriya kubyara nta myaka bigira ntago wabarira imbyaro mu myaka wabuhushije yes ya ndu umugore rero mu mategeko imbere y'Imana n'abantu ndu umugore ufite umugabo ariko mu nzu ndibana ngo ndakubyongeraho nabonye abantu banera amabuye ngo sinemerewe gushaka ariko nyine ubwo ya yoba yaguteye wenda ubundi byita amabuye kuko ubona ariko kukubwira ibintu bitari byo ubona baba bakurenganya bashingiye ku itegeko ry'Imana batandenganya se batandenganya babumva kuba ngenyine nge mbyishimiye ariko nubwo wenda ijambo ntago ribitwemerera kuko niko nibyanditswe bibivugaho ugisezeranye n'umuntu mugifite isezerano ntago biba byoroshye kuba wagira ahandi hantu urebesha nyina amaso nyine ni wa musaraba nigeze kubwiriza hani kiganiro kitwa inzira y'umusaraba kivuga kwikorera umusaraba wawe ugakurikira Kristo ubwo nyine nanye niwe musaraba wawe niwe musaraba wawe sinzi niba wibuka wigeze uvuga ngo umusaraba wawe ni ngo niba uzata usinzi ari igihe umusaraba wawe ukurikira ukagusiga yego ariko mu byukuri ndakomeye ndashime Imana rero nishimiye kugaruka kuyoboka Imana yes ngira ngo ni ibintu byumvikana cyane ni Jacqueline tugiye kuganira ni mama pasteli umugabo we nanjye wango yari ni pasteli nyine nubwo batari kumwe ariko hari cyari byiringiro umwaka w'2021 hari ukuntu twakoranaga ibiganiro nkumva ufitemo ibintu byo kwiringira gatoya wewe uvuga ati umugabo wanjye yabonye ibiganiro aramvugisha ati rimwe na rimwe ukumva ufitemo n'ibintu byo guca bugufi yakaba hari byiringiro kashobora kugaruka ibyo byiringiro biracyahari cyangwa yaba yaraje wenda ariyo mpamvu tukubonana akanyamuneza akanyamuneza akamunyamuneza mfite uyu munsi nuko ndamahoro navuga ngo nango nuko nshingiye ku byo mvugana nawe cyane yuko ubu ngubu nta nubwo duheruka kuvugana noneho mu minsi yashize nyine yaramvugishaga ariko kutavugana ubu ngubu ntekereza ko ari njye wabigizemo uruhare kubera ko naje gusanga iteka iyo uhora wihambiriye ku kintu ubabara kurushaho kuruta kukirekura iyo ubayeho usa nkaho ibintu bifashe nk'uko nyine byagenwe bigufasha gukomeza ubuzima kuruta gukomeza kubaho usa nawe wihambiriye ku bintu so urumva rero imyaka yose yashize nasaga nkaho nkibyihambiriyeho mora mpangayitse se kuki atatuvugishije se kuki atatuvugisha ese kuki atadafite kumenya kutumeze nyine ugasanga iteka ndabishaka cyane ko abikora ariko ugasanga iteka twe dushaka ko abantu batugaburira ibyo badafite nuvuga ngo twe tuba dushaka ko baduha ibyo badafite kandi umuntu atanga icyo afite rero mu byukuri nago muheruka nago nza makuru ye ntabwo aherutse kubavugisha mbere yabavugishaga ari uko ari we wamucokoje cyangwa n'ubundi yaribwirizaga hari igihe yibwirizaga ariko bisa n'ibyo kurenzaho ariko mu byukuri navuga ko impamvu nyamukuru yatumye ndekura burundu urumva umuntu nyine utabwira ko urwaje umwana ngagira icyakora ukaba utamubwira ko umwana bamwirukanye ku ishuri ngagira icyakora mu by'ukuri gukomeza mubazanya ngo amakuru ngo abana bameze bate ngo se wowe umeze gute numvaga binkomeretsa kurushaho kuko byatumaga mbona ko urukundo ari ruke mu gihe wenda mbona ko yibereye ku mucanga ariko uryoshye abona nta kibazo nyine afite mbese ukabona birako komeye ariko byageze igihe nyine navuga yuko buriya kera cyagiye ngitangira ibiganiro
nariyakira neza. Nariyakira numvaga nyine ibintu byose ahari bigishoboka. Ariko uko Imana yagiye imfungura amaso, nagiye ndushaka kubona yuko nyine byarangiye. Byarangiye. Ubu wariyakiriye. Uri kuvuga nk'uwa muborotse. Ashobora kuba yarariye broke kugira ngo ugabanye stress kwa communication zibe nkeya kugira ngo ubeho nyine mu buzima bwo kwiyakira. Pole sana kandi. Nariyakiriye, Joe. Mm. Gusa nyine biragoye kwiyakira se rago binaga ari ibintu biba byoroshye ariko Imana nyine ibiguhitiyemo ubibamo kabone nubwo waba utabikunze. Yeah. Ako ubibamo. Iyo ubibamo. Gusa biravuna. Birababaza. Ubundi sinzi ni ibintu biba bigoye ariko ubuzima burakomeza. Ejo bundi ejo nari nanabipostinze wenda ku bantu bafite nimero yanjye. Ejo nibwo yujuje imyaka itanu nyine. Agiye. Yujuje imyaka itanu agiye. Niba nanjye mfite aniveriseri rero y'imyaka itanu. Imyaka itanu umaze wibana. La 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 la. Nubwo bisa n'ibisekeje ariko biranababaje. Imyaka itanu umaze wibana, urera abana wenyine muri strago zitoroke. Urumva ntabwo ari isabukuru umuntu ya celebura cyane wenda ariko wenda bibaho. Nanone Imana ibishimirwe kuko yabanye nanjye. Ahubwo wenda icyo ya. Nakaba yahubwo wa mugani nanabiselebra kuko era imyaka itanu. Nta bandi bana nabyayemo byarashobokaga kuko ndi umuntu nambaye inyama n'amaraso nta hantu ngo turageraho satana atarasa imyambi muri iyo myaka itanu. Mana ntiyigeze ibyemera ko wenda nandagara ngo njye ku muhanda kubera ubuzima muri iyo myaka itanu. Nta gereza nagiyemo wenda ngo mpinduke umwesikoro kugira ngo tubeho nisange wenda banamfunze. Mbese muri iyo myaka itanu nubwo byabaye bibi ariko Imana yarandinze kandi yabanye nanjye. Hari n'abantu nyine baciye mu myaka itanu ibabaje kuruta iyanjye. Ariko nyine buri muntu agira nyine igihanda cye. Ari agira igihanda cye ariko ndakomeye. Nyine gukomera ni ibintu twishaka mu munsi wamva ukomeye. Hakonya kubitekereza no kubivugaho. Kongera nyine ukumva uratenebutse. Ejo abantu benshi baranyandikiye cyane mfitemo nka message nk'igihumbi kuko nibwo bwa mbere bari bamubonye. Abantu benshi ntabwo bari bamuzi ko naramupostinze. Nandikaho ijambo rivuga ngo nyuma y'ubu buzima hari ubundi bwakomeje kuko ari byo Imana yahisemo. Abantu benshi babanza no kugira ngo yarapfuye nyine ahari nyine kwa ko uburyo narabipostinze mu nyabagize ngo yarapfuye. Ndabaga wa yaracyariho gusa nashimiraga Imana yabanye nanjye muri urwo rugendo. Nyine ibintu nk'ibyo jowe. Duhindura ikiganiro ndumva ntangiye kujya kure. Ndumva unsubije muri once upon time. Iya hahise. Ntabwo ari kumurumva ntabwo nukuri ari kugusubizamo bibabije. Turagihindura ariko hari ikibazo bitumye ntekereza kukubaza wena mbere yuko tuva kuri iyo topic burundu. Buriya Jacky ukiri umukobwa umuntu wari kugusanga wenda akaba ari nk'umuntu warungurutse ejo hazaza hawe akamenya kuzanyura mu bibi ngibi gushaka ntuhirwe n'urushako akakubwira ati ariko wakwigiriye mu kibikira kuba umubikira cyangwa ntushake nyine gutyo. Iyo umenya ko bizakugendera gutyo wari guhitamo kudashaka ukaba umubikira wenda n'urugero wenda ukiha Imana reka bariko mbivuga. Ahubwo abahanuzi wenda duhura uyu munsi bambwira ngo Imana izakora ibi n'ibi. Iyo duhura hahahise hanjye mu bukobwa mba narahisemo nyine kuba umubikira mba narihaye Imana. Ariko nanone
nkunda abana kuko narabisobanuye ko ndi umwana umwe mu rugo sinzi niba nari kuba umubikira wabyaye nicyo ntasobanukirwa ariko ikiriho cyo wenda nshobora kuba ntari kuba sinzi ahari nari kuba umubikira ntabaye umubikira mba numva nari kuba umusirikare kuko mbona wenda umuntu agenda akagiyo akabiyo abasirikare bafite akazi katoroshye bakunda igihugu bakunda akazi kabo kuruta uko navuga bisanga mu buzima bwo hanze cyane bugaragarira amaso y'abantu so rero byari ibintu cyangwa se kimwe muri byo nkareye kuzaba umukobwa nkagumirwa nkigumira mu rugo nari kuba umukobwa nyine pole sana pole kuko na bino bintu nabibabariyemo ariko ntekereza ko nyine ni deste reka nkubwire sinzi imana izampe kuyibona mu maso nyibaze kino kibazo kuko nkunda kuyibaza kubera iki nyine bitampiriye kandi nabikundaga kubaka rero mu by'ukuri nyine sinzi nyine aho biba bigeze dushingiye no ku ijambo ry'imana n'uburyo byanditsemo n'uburyo ijambo ribidusobanuriramo ubu urumva ibitaraguhiriye uyu munsi ijambo none rigukuzaho ukabona ko atari n'ibyawe kavuga uti nyine simbyemerewe nyine ubwo uramutse ubikoze waburenze ku ijambo ry'Imana kandi turi hano kugira ngo twumve icyo Imana ivuga kuri twe twubahirize ijambo ry'Imana nyine biragoye urugendo ni rurerure ukibaza nyine kuri iyi myaka mfite wenda niba imbere nzaramba indi 30 cyangwa 40 nyine ngaho byibaze biragoye ariko Imana izadushoboza hari abantu benshi bakunda gutera comment ku bantu b'abadamu kavuga ngo senga impamvu avuga ko yashaka ngo atakwihangana ngo biragaragaza ko afite intege nkeya intege nke se umuntu wambaye inyama n'amaraso ubwo yaziburira hehe ko dushobozwa na Kristo duha imbaraga muri byose intege nke ushobora kutazigira ngo ujye mu byaha ariko ushobora kuzigira ugatekereza kuko nyine uri umuntu cyangwa se ugakumbura n'ibyo bihe kuko wabibayemo byo gukundwa byo kubaka mbese ntago byabura ariko nyine ntago biba byoroshye jowe ntago byoroshye sinzi bavu nyine kino kiganiro kije gutya kuko numvaga atari byo nteguye mu mutwe wanjye ko ndi bwisange mbivugaho ariko buriya n'iby'Imana ashimye ko tuvuga ngira ngo ni ibintu byumvikana cyane reka tubiveho wenda tujye mu bindi mu tuntu n'utundi dusanzwe by the way mu bisanzwe meze neza rero ubu ngubu gutya numva meze neza gusa biragoye ko navuga ngo meze neza cyane cyane bitewe n'uko umunsi w'ejo nyine wari unkomereye nafashe iyo myaka yose nyine nyirundanyamo ibyo naciyemo byose ibyo nagiye ntangamo ubwo buhamya bwose mu bintu nibutse ejo ijambo ryangarutse mu mutwe rikambabaza nibutse agenda uburyo napfukamye napfukamye mufata ku maguru ndamwinginga ngo ntagende yego ariko sinari na okay ntago nari namenye 100% kagiye gusa narabibonaga ko ariyo mupanga afite kuko yari yahereka avuga ngo njyewe ndashaka kuzajya gushakira ubuzima mu kindi gihugu bwazakunda nkazagutumaho ibintu nk'ibyo so rero narapfukamye ndamwinginga ndamubwira wambabariye ukareka kunsiga mu by'ukuri nta kindi kintu numvaga nsigaranye usibye kumupfukamira ndamwinginga narebaga uburyo ngiye gusubira iwacu kandi n'ubundi narahavuye narabyaye nahise nibaza n'imajine bizakurikira ndamuka asubiyeyo icyo kintu cyaramvunnye ejo kongera kukibuka irindi jambo ryandemereye amaze kugenda mbibwiye nyir'inzu nyir'inzu yarambwiye ati sesi mwari bwimuke uyu munsi ndamubwiye twari bwimuke gute se ko nkubwira ko yagiye ati ariko yari yaransabye priyave kandi yarangiye uyu munsi rero aha nari Imana imubabarire kuba umunsi priyave yarangiye niho yagiyeho bega pore sana kabisa yasiza gusabiye prayer vie siko ya
pole sana Jacky pole yangane nukuri ntabwo nanjye bacaka gukora iki ibiganiro byo gutuma abantu barira aba nyine umuntu abyisangamo gutya ariko pole kabisa aha hari ikintu nyine uhita wibaza akaba se wenda ndo umunyamafuti pe abanyarwanda baci umugani ngo tujye dukoma urusyo dukome n'ingasire ngiye ntago ndi mwiza ntago ndi perfect ndo umunyabyaha rwose ariko uhita wibaza ni iki waba warakoreye nyine umuntu ku buryo ashobora kugambirira kugusiga agasiga yatse na priave kugusiga nta naha gusiga umufite yabana nari nana twite mfite uruhinja rw'amezi atanu ninda y'ukwezi kumwe mana y'umwijuru bana umudukurikiye imbabazi ni ikintu kigoye nkunda kubivuga imana yo mu gihugu cyo mu ijuru mu bintu inkorera mu byo igambiriye kumpa byose izampa umutima wo kwibagirwa bino bintu imana izampa umutima wo kubyibagirwa kuruta inzu yampa kuruta imodoka yampa kuruta business zanjye yakwa mbega buri kintu cyose Imana igambiriye kunkorera nkiri wonye umeka izama umutima wo kwibagirwa ko natawe na priave yarangiye izabigize neza kandi nzi ko muri yo birashoboka naranabisobanuye mu kiganiro uburyo maze ibyumweru bibiri nawe ukanyasubiye iwacu n'inzu ya isigwa inzu y'iwanyu yego imvura yaraguye bari barimo bakora no muhanda rwa next sorati beremera amazi ameni wacu inzu y'iwacu nayiragwa byari ibintu bigoye kubyakira gutabwa muri priave wagera inzu iwanyu ikagwa nibuka uburyo nyine twagiye gukodesha iwacu tutarabyigeze nari narakuze mu rugo nyine barigondagondeye ako kazu kabo naranabivuze mu kiganiro wenda harimo ababyibuka ko najyaga nca kubona avuga ati atera umwaku agera iwe ntaharegame yagera iwabinze ikagwa byari ibintu bigoye gusa nibyo navugaga ngo meze neza ariko dukubitanye nyiri mu bibisi kubera ko umunsi w'ejo wari undemereye birumvikana pole sana nta kindi mfite Jacky hari akantu uvuzeho gatuma nshaka kukubaza iki kibazo uvuga iki ku bantu baza gutanga ubuhamya kuri social media bavuga abo bashakanye wenda bakaza bigiza abatagatifu berekana yuko bo nta kosa bakoreye abo bashakanye mbese yuko just impamvu bivuze ni ukuvuza ati nanjye na wenda niyo naba nari mfite ibyaha cyangwa nanjye reka mvuge ko ntari mise kigoro ijana ku ijana atariko ntibyari gutuma nta muri situasiyo imeze gutyo hari abantu rero tubona umuntu akaza rwose yigize umumarayika agaharabi ku mugore we akamwandagaza umugore akaza agaharabi ku mugabo akerekana yuko ari we wamubereye mubi we mbega akigira umumarayika akishyira heza uvuga iki kuri abantu batanga ubuhamya muri ubwo buryo ubundi bibiri iravuga ngo ntawera nk'imana yacu mu yandi magambo umuntu uwo ari we wese arakosa kandi se ni iki cyatumye n'abanyarwanda baca umugani ngo nazibana zidakomanya amahembe nazibana zidakomanya amahembe mu by'ukuri wenda nemera ko umuntu umwe ashobora kuba mubi bibaho pe umuntu yakakubera mubi ariko uko byamera kose nta muntu ubura defo birashoboka ko umuntu yaba mubi ariko nawe ukaba utazi wenda kubabarira kandi nayo ni defo birashoboka ko umuntu yaba wenda avugira hejuru mu gihe araka yagira ngo nawe uvuge wenda mu biganireho wabwo ukamuhemisha guceceka yego nacyo kikaba ari defo birashoboka ko umuntu wenda yaba ari na mubi pe ariko ugasanga wenda ububi bwe ntiwanabumweretse
ntiwamweretse wendo ububibwe byose ugasane defo rero kabone nubwo umuntu yaba guhemukira acecetse ari we mubi bishoboka ku ruhande rw'umugore cyangwa umugabo birashoboka pe ko umuntu umwe yaba mu bundi nani kibazo ufite ariko ushaka gusanga nawe hari urundi ruhande rw'intege nke ufite nawe muri we adakunze kuri wowe yego ngira ngo niba abantu badukurikiye baributse wenda ubuhamya bwanjye sinigeze nza ngo mvuge amakosa yose y'umugabo wanjye hano navuze ibikomere byanjye biraho nsa n'utanga ubuhamya kandi icyo nari ngerendereye kwari kubaka abantu nubundi bababaye suko nananirwa kuza ngo mvuge n'ubuzima uyu munsi abayemo kuko hari amavideo n'amashusho mfite cyangwa n'amafoto y'ibintu bitandukanye abamo ariko ibyo ngibyo nta kintu byakubaka ku bantu badukurikiye igishobora kubaka umuntu udukurikiye ni uko yamenya ko nyuma yo gutabwa habaho kwiyubaka kandi hakabaho no kubakika rero ikintu navuga mu by'ukuri tujye tugerageza kubahana kuko no gufata umuntu ukavuga wenda ngo urugero ngo umugabo wanjye yaryamanaga n'abakozi yaryamanaga n'abaturanyi mbese yagendaga hageze agera mbese nawe ubwawe uba wiyambuye ubusa ni nko kumwambura ubusa okay birashoboka ko nibimvuga hari uwumva ko nambuye umugabo ubusa ariko ibi ngibi numva ko ntabwo namwambuye kuko nubundi nasohoye filime documentaire ivuga ku buzima bwanjye ndetse ndi no kwandika igitabo kivuga ku buzima bwanjye so ni ibintu umuntu azasoma bidakanganya bitarenze uri kwandika igitabo yes kivuga ku buzima bwanjye yego ndifuza ko abakwe abuzukuru banjye bose bazagisoma atazagira umukumbabariza umwana cyangwa umukazana wanjye uzababarira ku mwana wanjye none ni igitabo cyo kwihanangiriza abantu cya kizaba cyitwa gukisubwo we na titre n'ubuzima bwanjye ni muramenye ubuzima bwanjye inkuru yanjye rero mu by'ukuri hari akantu navuga ndimo soza kuri icyo kintu wari umbwiye mu by'ukuri ntago biba byoroshye ariko ntituba dukwiriye kubikora gushyirana hanze nyine wenda okay nta wamenya birashoboka ko wabivuga kubera ko ububabaye ariko merci beaucoup birashoboka ko wabivuga kubera ko ububabaye ariko ntago ari byiza kubera ko impamvu mvuga bino bintu bene data dufatanyije gutanga ubuhamya hano kugira ngo twubake abandi mubyibuke ko dufite umuryango cyangwa se dufite imiryango ikindi mubyibuke ko dufite abana tekereza nyine nk'ibi bintu buvuga ubundi ubuhamya ushobora kuza gutanga hano utarebana n'abana bawe ubwo ntabwo ari ubuhamya yego ubuhamya dutanga mujye mureka tubutange tuzi ko tuzanaburebana n'imiryango yacu umunyamakuru umwe yageze kumbaza ngo baramutse baguhitishijemo ngo bakwereke filime y'ubuzima bwawe wayirebana nande papa wawe mama wawe umwana wawe umugabo wawe wayirebana nande so namusubije ko mama wanjye ariwe twayirebana kuko mama wanjye wenyine niwe muntu ubasha kumbabarira byose no kugera ku munota wa nyuma nk'umubyeyi yego ndetse na papa yanambaza ati bikuki wabikoze nyine nk'umubyeyi yabishyiramo nk'umubyeyi ariko iteka umubyeyi w'umama usanga n'ubundi umwana yaba ari mukuri cyangwa mu makosa abasha kumwumva nk'umubyeyi akabura nyine nikaboneke ni nyina w'umuntu ese ubundi kuki batavuze ngo akabura nikaboneke ni papa w'ubu mu by'ukuri ntabwo biba byoroshye ariko imana iradukunda mujye mureka dutange ubuhamya twubake abandi ariko ibintu byo kuvuga wenda ku miryango yacu ni ukuri ko dufite ibikomere mana yanjye dufite ibintu twaciyemo gutyo umuntu ukabona umuntu akubereye ikindi kintu cyangwa indi shusho ariko ibintu bitakubaka wenda abantu badukurikiye mba numva umuntu atabivuga ikindi tube twibuka ko abana bacu bazagira imiryango bagashaka ariko uzi kugira ngo umugabo wawe akubaza ati ko bera n'ibikinyoko yari arimo kuvuga uriya munsi cyangwa se bera n'ibikiso yari arimo kuvuga urumva ugasanga aho kugira ngo twubakire abana n'ubundi turabasenyeye ibyo turi kuvuga uyu munsi ni ibintu bizatwubakira ubwacu bikubaka abana bacu bikazanwa bubakira ingo zabo yego none se Jacky wenda uranyihanganira so kuguma muri iyo situation urabizi ko rwose ntari nzi ko aribyo bintu tugiye kuganira ariko byaje muri introdigisi yo dufatiraho buriya hari umuntu ushobora kureba ikiganiro nk'iki Jacky ni umubyeyi wakomeretse ubana n'ibikomere yatewe n'urushako rwa mbere bizakorohera kuba wabona umuntu ukubwira ko agukunda ukabyemera nk'ukuri
ibi bikomere ntibishobora kukugiraho n'ingaruka yo kuba utapfa kugira undi muntu wizera ku buryo umwemerera urukundo ngo amushakane. Ariko nta n'impamvu yo kugira ngo umuntu abe victime y'ibintu byamaje kumbaho. Nimba hari abambeshye ntibisobanuye ko n'undi wese waza mu buzima bwanjye yabaje kumbeshya. Kandi hari abakubeshye disu. None se uwansize yambwije ukuri. Oya, ntabwo ihe ntabwo mvuga uriya gusa. Oya, ntabwo mvuga. Sorry, unyu ntabwo. Ntabwo ari we nari nshatse kuvuga. We nari dosiye nari nsa n'uyirenze ngeze ku buzima bwo kwibana wenyine. Na niho nari ngeze. Ngiste mvuga nti hari wabonye Jacky atakiri kumwe n'umugabo. Aratereta kandi aza kubeshya nicyo narimbajije jist babona n'umuntu wadukurikiye arimo abambeshya asanga arimo abambeshya kuko mfite inshuti nyinshi nkurikirwa n'abantu benshi kandi abantu benshi banankurikira abenshi turanavugana kuko mana niba ari ikintu nungutse hano muri media ni inshuti nziza nziza mana ni ukuri mana iba umugisha wo muri mu bihugu bitandukanye ntambi inshuti mbi nigeze nagira umunsi umwe niyigeze kuza improposa n'ubundi bintu byo kubana ndamubwira rero mu by'ukuri ndumva ngifite ibikomere nabwo ndiyubaka aho kugira ngo uteshe igihe cyangwa utere igihe nkubeshye byihanganire ubyumve neza yuko muri njye nta bindimo ngwe nguma mubeshya ngo mufite urukundo umwarangiza ngo mukaza kutubeshya ngo umuntu mbese yahise mpinduka nk'umubiri arantuka arantuka ngo n'ubundi nta rukundo ufite ngo ntawabana nawe ngo ntawagushobora ngo dore ngo dore ukuntu umeze ngo dore ukuntu uteye mbese nkubitaho ibyo bintu niyo nshuti mbi naba nagize ko nabyo numva cyari igitekerezo yakurenganije koko yarandenganyije kandi nacyo cyari igitekerezo ariko mu by'ukuri okay simvuze ngo abantu badukurikiye cyangwa se wenda bakumva bifuza kuba wenda bamvugisha bambeshye kuko kubeshywa ntago ari byiza ariko buriya no kubeshya umuntu atabizi bimufasha gusunika iminsi kubeshya umuntu atabizi bimufasha gusunika iminsi kuko umuntu yaje akakubwira wenda ngo urugero ndagukunda ugatura mu kinyoma cya keya ari haraguha muri iyo minsi mu gihe cyawe cyo kugeragezwa nibura bigufasha kwikunda ugakomeza iminsi bakita kubeshya ubwonko ugita kubeshya ubwonko so ntabwo mbwiye abantu badukurikiye ngo bazabambeshye ariko n'uburyo mu by'ukuri no gukomeza kubaho tuba tubikeneye kandi kubaho twikunze twumva ko dufite amaboko adushyigikiye nabyo biraryoshye cyane buriya iyo umuntu anyandikiye akambwira ngo Jacky ndagukunda yaba ari umudamu yaba ari umuntu uwo ari we wese yaba ari umugabo akabivuga numva nyine bimpakuraje yuko mu by'ukuri mfite umuntu nanjye wabasha kumbwira iryo jambo mu by'ukuri ijambo ndagukunda nuko abantu baritesheje agaciro ariko ni ijambo rikomeye rero mu by'ukuri ntago biba byoroshye ababeshya bo bagiye baza muri ubu buzima bo ntiwababura ariko kandi si babaye benshi ntabwo babaye benshi kubera ko kenshi ngira ngo abadamu dufite ibikomere abantu baradutinya hari umuntu wabona ntaho yahera cyangwa se yanatekereza ubuzima ubayemo akahita yiyiruka hasi umuntu yishyura inzu yishyura amashuri yishyura irondo yishyura ibishingwe yishyura amazi yishyura umuriro uyu ni urukundo cyangwa ahubwo ngiye gufata inshingano agahita guhunga agahita acaho ariko mu by'ukuri ntabwo bivuze yuko uyu munsi wenda nimba turi muri ubwo buzima ndi kuvugira n'abandi bose bari muri ubu buzima bwo kuba bari single mother kuko biravuna ntabwo bivuze ngo abantu babareke abantu babonere muri iyo shusho bakwiye kwitabwaho n'abana nk'abandi natwe twavukiye amezi icyenda niko bimeze yego ngira ngo birumvikana cyane ibintu Jacky aba avuze kandi koko nibyo namwe muri abantu bo kwitabwaho nibyo kandi n'Imana ibibitayeho ntabwo yabaretse nta nubwo yabibagiwe nubwo bimeze gutyo Imana yavuze ko itazikoreza umuntu umusaraba atabasha gushobora ngo nyine ubone iyo musaraba wawe mugani wawe dore ko wigeze ukora ikiganiro uvuga yuko buri wese afite umusaraba wiwe ariko kandi ngo muri bene ibi bihe muba murimo ngo rimwe na rimwe mwisanga
ngo abantu mwari muteza kubahumuriza aribo babakomerekeje ubwo ndavuga ba bene data ba munzu y'Imana gusanga amagambo yabo n'ibiki byinshi cyane ngo nabyo bibasonga bikababera undi musaraba w'ubundi bwoko nibyo cyangwa naye abantu nubundi gukomereka biba biri mu bice bitatu bigize umuntu hari uburyo ukomerekera mu itorero hari uburyo ushaka gukomeretswa n'inshuti zo hanze cyane abo bose bazakugana wenda bakugaga ko bagukunda hari n'uburyo nawe ubwawe iyo utinze kubaho warafashe icyemezo nawe ubwawe ushaka kwikomeretsa ubwawe wowe ubwawe utabizi so rero ubungiye nabonye umuti wo gukira neza cyangwa se wo kubaho nta stress nyinshi ufite mu byukuri amahoro ndayafite nubwo ntago amahoro ndayabona neza ijana ku ijana nk'uko nyashaka ariko ngeze kuri 90% nimo nsatira kuyageraho nukuvuga ngo nabaye ni nayo mpamvu wenda abantu mwari mwarambuze cyane narabuze muri ibi bihe abantu barambuze no kuri channel ngabanya gukora ibiganiro kwako byahuye n'akazi bihura nibindi bintu ninjiyemo nagize umubabaro urenze cyane uko iminsi igenda ishira wibwira kuri gukira aho uko bigenda biza hagira ibikugonga nibwo ugenda urushaho kumva ushaka kugenda wongera wumva ukomereka ariko kuko nubundi tuba tubereho kugira ngo dukomeze abandi nimaze stress muri ubu buryo naje kugira igitekerezo ngana ishuri ry'umuziki wowe uri kwiga muziki yego hey. Njya kwiga niga ku ngenzi ara kimironko njya kwiga piano guitar njya kwiga vocal kugira ngo nimare stress ubu rero ndaramyanga himbaza nkumva ndi connecte n'Imana sigaye mfata umwanya wanje ndi imbere ya piano ndi gucuranga nkafata igihe cyo kugira ngo nsabane n'Imana bya bindi byambabazaga wa mwanya namaraga online nsoma wenda tu message tunkomeretsa wa mwanya namaraga online nanye shaka ubundi ubufasha ku bandi bantu inama ibitunga umubiri se bitewe n'impamvu runaka nandikiye wende uwo muntu cyangwa se bya bindi byantwaraga umwanya ndi mu nshuti zanjye turiho turaganira nyine tublaga wenda biraho mbese nafashe icyo gihe cyanjye cyose nari narahaye ubuzima bw'ibikomere ibikomere nabyambuye time yanjye ngewe ndikunda ubwanjye ninjira muri ibyo bintu kugira ngo mbashe gukomeza urugendo ko nabonaga nubundi urugendo rugikomeje ubundi iyo utarava muri uyu mubiri nubundi ibikubabaza cyangwa se ibigushimisha byose biba bisa n'ibituranye biba biraho hanze yego rero mu byukuri ubu ngubu nuko nta piano ndagura ngo nereke abantu icyo mfite uyu munsi cyangwa uzi gucuranga piano yego Wow, ngira ngo ni byiza cyane. Ni byiza cyane. Tuzakora ikiganiro uri no gucurangira. Imana ni impa piano nzaza mbacurangiye kuko numva mfite umutima wo gucuranga piano neguri ya paniyo nakodesheje. Bitewe nuko nagiye kubyiga mbikunze. Nshobora gucuranga nakumva ubwo buryohe najya mu rugo nkashaka kongera gucuranga nkabura ko ncuranga cyangwa se nejo nabikumbura nkabibura so rero bizacamo. Inshuti zanjye ndabizi. Zizishima nzabigeraho kandi ibyo uyu munsi umuntu agezeho no kubera Imana nibisigaye mbishyize mu maboko yayo yego ngira ngo ni ibintu byiza cyane turimo tugenda dusingira umusozo w'iki kiganiro ariko mbere yuko dusoza hari ibintu umushumba w'abangirikani witwa Antoine Rutayisire aherutse kuvuga avuga ku bijyanye n'abantu bambarira ubusa mu nsengero bambara batikwije aho yabigereranije nuko wagira ngo baba baje gukina porono mu nzu y'Imana biriya bintu warabyumvishe yego narabyumvise wabifashe ute ahubwo mbifatane ubifata ute nako kuko mvuze ko uko nabifashe byaba ari bwo mbibonye cyangwa mbyumvishe nanjye ni ikintu ngenda mbonaho mu nzu y'Imana abantu navuga ngo abantu bafite akamenyero abantu bafite akamenyero kandi katari keza ubundi mu nzu y'Imana hakwiriye kubahwa kuko ntekereza ko niyo yaba ari mu nzu iwawe urahubaha urahubaha kuko hari ikintu mbere yuko wenda mvuga kuri ibi bintu hari ikintu udashobora gukora uri mu nzu iwawe ntushobora kwambara ubusa umukozi wawe akureba n'umwana ashobora kukubona ukumvugiza isoni ono ukibaza nimba utakwambara ubusa nyabusa
hari umwambaro utakwambara umukoza kureba kuki hari umwambaro ushobora kwambara noneho ugiye mu nzu y'Imana kandi umwambaro ubibona neza yuko nawe ubwawe gusa umushumba yaransekeje yaravuze ngo baravuga ngo yereza Imana icyubahiro ngo ibere rigacomoka ariko ntago biba byoroshye ariko mbere yuko ngusubiza reka nifashishe ijambo ritoya turiganiro gatoya iminota itarenze wenda ibiri riboneka reka tujye mu gitabo cy'Abakorinto ufata bibiliya mu gihe tugeze mu mwanya wo gusoma ijambo no gwenda twa turi mu kiganiro aho hantu abantu bajye bahasoma bahasome bahakurikire kugira ngo n'ikindi gihe umuntu atari no kuri kamera wenda icyo gihe wowe ubwawe uhisomere ku giti cyawe byari ibintu biteye isoni kubona abageni bababwira kuzamurira Imana icyubahiro bakambara ubusa mu nzu y'Imana nibaza ko no mugeni agenda yamwawe reka dusome igitabo cy'Abaroma 12 umurongo wa mbere haravuze ngo nuko bene data ndabinginga kubwa imbabazi z'Imana ngo mutange imibiri yanyu ibi bitambo bizima byera bishimwa n'Imana ariko kuyikorera kwanyu gukwiriye gukorera Imana biba mu buryo bwinshi buriya no gukorera Imana wiyubashye nacyo navuga ko ari andi mavuta hari akandi kantu ushaka gusoma hano mu Baroma 13:14 haravuze ngo ahubwo mwambare umwami Yesu Kristo kandi nimuhe urwaho imibiri yanyu ngo ibone uko ikora ibyo yifuza n'ijambo bwaryo ritubuza ko twebwe dukwiriye gukora ibyo imibiri yacu yifuza mbese ni ya mirimo mibi nyine yo kwiyambika ubwo busa yo kwitwara ukuntu kudakwiriye hari n'abamana imbabarire ntabwo ndi bubavugeho hari n'abashumba b'abadamu tuba dukwiriye cyangwa se baba bakwiriye abantu bahagarara imbere y'abandi hari uburyo bakwiriye kwitwara hari ukuntu ujya kubona ukabona nk'umuntu w'umushumba yambaye miniship amataka aranetse Joel ururanyumva ni kukumva mu by'ukuri kwibaza n'uguseduiza n'ukuvuga ijambo ry'Imana nyine ukabona oriyo kugira ngo wumve ibyo umushumba avuga ahubwo ukarangarira amatako yiwe ibyo byose biri mu bintu biba birangaza abantu tuba duhagaze imbere rero reka dusome igitabo cy'Abakorinto ba mbere 6:15 haravuze ngo ntimuzi yuko imibiri yanyu ari ingingo za Kristo mbese noneho ntore ingingo za Kristo ntore ingingo za Kristo nkazihindura ingingo za maraya ntibikabeho yego rero igitabo cy'Abakorinto abantu baze kuwasoma rimwe Abakorinto ba mbere 6:19 ari naho nsoreje haravuze ngo mbese ntimuzi yuko imibiri yanyu ari insengero z'umwuka wera uri muri mwe uwo mufite wavuye ku Mana kandi ntimuri abanyu ngo mwigenge yego rero muri ubu buzima nibyo dukwiriye kurimba no gusa neza n'ukuri nta muntu wanga gusa neza we ndushatse kwambara uwo mwenda ushaka kwambara sokanye na sheri wawe cyangwa kwambara mu birori cyangwa kwambara iwawe ariko mu nzu y'Imana tuhubahe n'ukuri abantu badukurikiye twubaha Imana kuko mu nzu y'Imana mu rusengero rw'Imana mbese nimuzi ko imibiri yanyu ari insengero z'Uwiteka mu rusengero nago bahati ibipapuro mu rusengero nago bahacira naka gapfukamunwa no kugatasa wakumva ufite isoni uzare no mu rusengero umuntu ashaka no kurya biswi cyangwa bomba agagira isoni zo kugita hasi mu rusengero akwiye kuba noneho rero ni mu mubiri wawe ari urusengero rw'Uwiteka wubahe ikindi ntitukaje tunashaka kugorana urabona Kigali biragoye jowe biragoye hari kuvuka abana beza reba nawe ubwo bwiza ufite ukuntu usa uragiye reba nuko ukuntu wambaye imbere y'umushumba kandi hari umushumba wawe yishakiye kera wera muri 90 tekereza umubyo muri 90 n'umwana wo muri 2005 bahuriye he urabona rero dukwiye kubihindura abantu bakwiye kubikosora ariko rero namwe ntimukanarye munatuvugaho namwe hari ukuntu abagabo bacumuza abakore nabose ntago biba byoroshye birashoboka ko uyu munsi ari twebwe bihama cyane ko turi kwambara ubusa mu nzu y'Imana ariko n'abasore namwe harukuru muri iminsi biba ntabwo biba byoroshye ariko biba bitoroshye ugasanga nyine okay si uguca imanza ariko ugasanga
hari ukuntu biba bimeze usanga rimwe na rimwe abashumba nabo hari abantu bakunda kurusha abandi mu nsengero bakarobanura ugasanga ufite umukristo ukunda ugahagara no kugatutu kaba yatumva runa mana n'umukobwa wanje ndamukibaza mu byukuri ntabwo biba byoroshye byose tujye tubirebaho ibintu byose byatuma ducumuzanya mu nzu y'Imana tuba dufite kubyirinda twere imbuto zikwiriye abihanye tuvuga ibyo gukiranuka tuvuga amagambo yubaka abantu iby'Imana yaduhamagariye gukora bari byo dukora tureke kwiyobora ku ijambo ravuze ngo ntago tukira abacu ngo twigenge mu byukuri ntabwo biba byoroshye sibye nibyo hari imyenda nyine wenda abagabo ntabwo babo bagira imyenda iturangaza ariko nabo bagira ibindi bintu bakora usanga bishaka kujyana abantu ku rukuntu biba bihari nabo ntabwo byabura kuko ntabwo ari bamise kigoroye ariko nta nubwo by the way ntabwo ari bose ngira ngo ni ibintu byumvikana cyane Jacky reka tugushimire kuba wateye intambwe maze ukemera kutuganiriza tugana ku musozo hari umuntu ukureba ikiganiro ushobora gushaka kukuvugisha nubwo biri bworohe ko nimero turi buzandike ku kiganiro ariko watanga nimero ya telefone maze tukaza tugana ku musozo murakoze cyane nimero yanjye ni 0782 8212 75 nanone ndayisubiramo 0784 12 75 nanabyongeraho ncuruza amabrochette ncuruza impungure najya nkunda kwivuga hari abantu bazikumbura bakazikunda dukora delivery bashobora kumbwira nkaboherereza ndi inyangamugayo ku mafaranga muhumure ntabwo nabura kubivuga kubera yuko ni wo murimo nkora wa buri munsi muriramo wena n'abantu batandukanye kandi hano abantu bamaze kumenya bajya bamamagara bakampa ibiraka bakanongera bakampa nabandi bantu bashobora kumwita we nafite anniversaire nyene ama brochette ijana twotsi hene twotsi nka tuba dufite zingaro ibintu byose biba bihari nyine umuntu abyisangamo ikindi kintu ushaka kuvuga ntari naravuze mu kiganiro dukora amafi y'ibikoma meza ninjye byiseshereza ndabyirongera ndabyiyanikira nyine ncuruza ibintu bijyanye n'imyaka ko cyane ifu y'igikoma babyeyi mudukurikiye ifu y'igikoma nyizeye kuruta inyama ncuruza kuko nanjye ifite abana batoye murakoze cyane yes reka tugushimire cyane kandi abo bakiriya nyine bakugane kugira ngo ubaderivuringe brochette ifu z'ibikoma n'ibindi byose n'impungure ngira ngo umuntu ashobora kumva ngo ni impungure akagira ngo ni za zindi ziciriritse ni impungure ziri classe ziba zisobanutse yes wakoze cyane kutuganiriza rero twatangiye avuga ati akumbura iyobokamana akumbuye ngo abahungu banjye iyo avuze abahungu rero abavuze uwitwa Israeli ndetse na Gilbert na bakameramani dukorana umurimo kuva mu gihe cyatambutse gishize basigaye bakora indirimbo mu buryo buri professionnel mu buryo bw'amakorale n'abahanzi ku giti cyabo bafite indirimbo nyinshi baba bagiye bagenda bakora iyo ugiye ku ma YouTube atandukanye amakorale like nk'indirimbo iherutse gusohoka ya korale Beteli y'igisenyi nk'indirimbo iherutse gusohoka ya korale Gahogo n'abandi bahanzi bagiye baba batandukanye bagenda bakorana nabo ibintu by'imishinga nk'ibyo ngibyo rero utwumva wumva iki kiganiro nk'iki giki ukaba ufite indirimbo ufite ukorari uri umuhanzi ukaba ushaka abantu bagukorera amashusho mu buryo bugezweho abo bahungu rwose barabikora neza cyane ngira ngo nimero zabo wazishaka ashobora kuzinya ku bundi umurimo w'Imana ugakomeza ugatera imbere nabo mukabateza imbere mu izina rya Yesu mwakoze kudukurikira Imana ibahumugisha cyane